Niba itarashyuha uraba uretse, ushoboye kongeraho agasudire gake kugira ngo kagufashe gutwika iyari iriho byihuse, hanyuma ugire gute? Ugafate. Numara kugafata ugaterureho, dore ngaka kari no gucumba umwotsi, ugaterureho ugashyire ku ruhande. Numara kugashyira ku ruhande, na ya board yawe nayo ngiyi kavuyeho, murabibona haracyanacumba umwotsi, haracyashyushye. Aha turi kugendana neza cyane, dore ntacyo yabaye. Icyo ukurikijeho ni iki? Ugiye kubanza uhanagure zino nzira neza kugira ngo ka kandi gashyashya kabone aho kicara. Tubanze duhanagure umutwe wa fer à souder kubera ko hari igihe haba harimo umwanda. Niturangiza turiyambaza agasudire. Yes, nongeye kubasuhuza ndetse nanabaha ikaze kuri Aritube Tech. Bahaye ikaze rero, uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wahindura system charge y'iyi telefone. Ukabona neza kano ni agafone gato ka Tecno. Iyi ni Tecno, tugiye kurebera hamwe rero uburyo wahindura system charge. Icyo usabwa ni ukuyizimya, wamara kuyizimya ugakuramo bateri. Umaze gukuramo bateri, icyo ukurikizaho ni ugukuramo amavisi cyangwa se buro. Kuramo buro witonze kugira ngo utangirize igikoresho cy'umutekinisiye, cy'umukiriya wawe, kugira ngo utangiriza igikoresho cy'umukiriya. Gishobora no kuba icyawe bwite, kikaba icy'umutekinisiye, ariko ibi ugomba kubikora witonze, ugakuramo amasimukadi ukayashyira ku ruhande. Iyo umaze kuyashyira ku ruhande, igikurikira ni iki? Ni ugufungura iyi cover y'imbere, ugakuraho, ukayifungura neza neza kabisa witonze, ukayifungura ngiyi, ukayikuraho ukayishyira ku ruhande. Aha umara kuyishyira ku ruhande, icyo ukurikizaho ni iki? Ni uguteruramo kano gatanda bayita motherboard, ariko Abanyarwanda dukunda kuvuga ngo ni agatanda. Iyi motherboard rwose ukayikuramo neza. Iki ni ikirahure, aka ni agasikirini kayo, urakegura gutya, murabibona neza. Wamara kukegura ugafata tweezer yawe, aka ngaka, ugashyiramo hano, ugashyiramo ukegura, ukegura ukagera hano kuri mikoro, ku itara, hanyuma warangiza, kubera ko kano gakomeye ushoboye gukoresha tweezer yawe ikaba yagondama, ugafata agatoronovisi cyangwa screwdriver, ubundi ukegura. Wamara kwegura kamaze kuvamo gutya, urabibona neza, kamaze kuvamo ugakuramo agakamera, noneho na ya mikoro nayo ukayegura ikavamo hano. Warangiza ibyo kubikora ukagira ute? Ugakuramo ya motherboard cyangwa se ka gatanda. Dore, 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 dore nuko kameze, ni uku nguku rwose, ni uku nguku, nta bintu bya danger birimo. Ugakuramo, dore system charge ugiye gukuramo ni iyi ngiyi, iyi niyo tugiye gukura. Iyi system charge tugiye kuyikuramo, hanyuma iyi ni mic, aka ni akamic. Kuyikuramo rero urabanza ukureho iyi shashi y'amatushe, iyi ngiyi shashi y'amatushe urabanza uyeguremo uyikureho, uyishishure gutya. Numara kuyishishura urayishyira ahantu hizewe, ahantu hizewe usigarana amatushi ameze gutyo, keypad. Hanyuma turayikuramo dute rero? Dufite. Mfite fer à souder ngiyi, fer à souder ngiyi, fer à souder nziza cyane rwose, fer à souder nziza, number one, Terminator, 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 Terminator. Niturangiza iyi Terminator yacu cyangwa i fer à souder, turayitereka he? Ku ipensi, kugira ngo tudatwika ameza. Aha turi kugendana neza akantu ku kandi. Hano dufite système charge nshyashya, dufite système charge nshyashya, dore ngizi muri aka gashashi. Icyo uri bukore, urafungura système charge uyikuremo, dore ngizi. Reka nze nyifatishe tweezer kugira ngo bigaragare. Ni iyi ngiyi système charge, ni iyi nshyashya. Uyishyire hano ku ruhande rwose. Numara kuyishyira ku ruhande, turakenera na étain cyangwa soudure, soldering tin, kano kameze nk'urusinga ariko koroshye, koroshye cyane. Nurangiza urakozaho kuri fer à souder yawe, ubanze urebe ko yashyushye. Ewana, yashyushye kabisa. Urabona ko ndamutse nkojeje ku munwa kabisa, hari ibyo nabara ibindi. Aka ntabwo nkamize, ngaciyeho, ndakajugunya, ndagaciriye, ntabwo nkamize, ntabwo nkamize, ndagira ngo ntakamize. Niturangiza tugiye gutereka kuri fer à souder gutya, dutegereze kayage. Nikamara kuyaga, tugaterureho dukoresheje iki? Tweezer. Dukoresheje tweezer, dore ngiyi. Iyi tweezer ikurinda kuba washya. Koreshe tweezer. Ndategereza kabanze gashye, kayenge, soudure ibanze iyenge igafashe. Nimara kuyenga ndakora iki? Ndagateruraho maze gushonga rwose. Nimara kuba melt, ugenda ubibona uko iba melt, ugenda ubona ko ubushyuhe bugenda buyataka, ukabona ko kazamuka, uranayitegereza ukayibona ko irimo irayaga. Ubwo ndategereza, urategereza iminota mike, ntabwo ari iminota myinshi rwose. Ibi ngibi rwose uzabikora wibereye iwawe mu gihe udafite soldering gun, hot air gun, uzakoresha fer à souder kabisa, kandi akazi kawe kagende neza. Koresha fer à souder rwose, ubundi ubikore ruzungu. Turategereza ibanze ishye, ibanze ifate ubushyuhe. Nimara gufata ubushyuhe, irahita itworohera kuba twayikuraho. Yitegereza neza urebe niba koko yashyushye. Niba itarashyuha, uraba uretse, ushoboye kongeraho aga soudure gake kugira ngo kagufashe gutwika iyari iriho byihuse, hanyuma ugire gute? Ugafate. Numara kugafata ugaterureho, dore ngaka kari no gucumba umwotsi, ugaterureho ugashyire ku ruhande. Numara kugashyira ku ruhande, na ya board yawe nayo ngiyi kavuyeho, murabibona haracyanacumba umwotsi, haracyashyushye. Aha turi kugendana neza cyane, dore ntacyo yabaye. Icyo ukurikijeho ni iki? Ugiye kubanza uhanagure zino nzira neza kugira ngo ka kandi gashyashya kabone aho kicara. Tubanze duhanagure umutwe wa fer à souder kubera ko hari igihe haba harimo umwanda. Niturangiza turiyambaza aga soudure kugira ngo tubanze tugire ziriya nzira neza zari ziriho, zari ziteretseho système charge. Uragira gute? Uraza uzihanagure, zihanagure neza rwose. Numara kuzihanagura neza, ushoboye no guhuha iyi soudure yagiye ijyamo utu twenge ikavamo. Urashyiraho gutya, ubundi ugire gutya uhuhe ku buryo hasigara akenge. Ugire gutya, ubundi uhuhe. Ugire gutya, ubundi uhuhe. Ibi nibirangira tugiye guterekaho system charge nshyashya, dore ngiyi. Uraza uyifate neza, urebe twa twobo, umaze kuzibura two mu mpande, twa twobo two mu mpande umaze kuzibura, uyiterekeho neza witonze. Twibukiranye, ni utwobo tune, kamwe ku ruhande hano imbere, akandi aha, utundi hariya kwa ziriya mpande, gutya n'aha ngaha ndetse n'aha ku ruhande gutya. Urakazana rero ugaterekeho, numara kugaterekaho neza, uragira ute? Urongera uyitereke kuri fer à souder, utegereze, urategereza. Iyo ubwayo igenda yimanura, ntabwo uyiforcinga ngo utsikamire cyane. Uraterekaho gutya, numara guterekaho gutya, utegereze uko igenda imanuka, ugenda ubireba gutya, ugenda ubibona. Uraterekaho gutya, numara guterekaho utegereze, igenda yimanura, utegereze. Ntabwo bitinda, ni iminota mikeya rwose, ni iminota mikeya, task ikaba irarangiye. Rwose akazi ukagakora uri iwawe, rwose utiriwe wirukanka. Yes, ubundi nurangiza witegereze, witegereze neza inzira, ko zagezemo. Witegereza neza ko inzira zirimo, urebe ko ntaho byishotinze. Nanjye hano ndimo ndareba, nawe uzabireba, hanyuma uhanagure neza ya fer à souder yawe, urebe pin zaba zitagezeho neza, ubundi uzitsindagire, udutsindagire tugeremo. Uterekeho. Hanyuma mbere y'uko ushyiraho soudure hano mu mpande, ushoboye kubanza ugafata USB. Wamara gufata USB, ugiye gukora iki? Ugiye gufata USB, nurangiza ucomeke hariya muri system charge, urebe ko icaginga, Aha dufate USB, ufate USB yawe, nurangiza ufate ya system charge ucomekemo USB, ubundi ufate bateri uyishyire he? Uyishyire ku menyo yo gucaginga, nurangiza urebe ko icaginga. Urabona ko yacaginze, iri gucaginga neza cyane. Niba iri gucaginga neza cyane, ubu noneho wagira ute? Wahita ushyiraho soudure, ushyiraho soda kuri za nzira zindi zo ku mpande. Noneho akandi kantu k'ubwenge, kugira ngo iriya soudure ugiye gushyira mu mpande itinjira muri system cyangwa ushoboye gushyiramo USB gutya, ariko ukabikora USB idacometse. Warangiza ukaza ukapplyingaho soudure. Iki igiye kugufasha ni ukugira ngo soudure itinjira muri système cage mo imbere, ikaba yayizibye, ikaba yafunga inzira, bigatuma USB itinjiramo. Wongereho agasudire rwose, shyiramo soudure, ufitemo soudure kabisa, kugira ngo système cage yawe ibifashe, kugira ngo système cage yawe ibifashe. Ibi numara kubikora uzakora iki? Uzakora assembling. Assembling ni ukongera guteranya, ukongera ugahuza ibyo wari wagize ute watatanyije. Kuyikora ni ukongera ugafata ya motherboard cyangwa se ka gatanda ukakicazamo neza, kamera n'ibiki byose, warangiza ugafunga. Warangiza ugafunga, hanyuma ya shashi y'amatushe wakuyeho nayo ukagira ute, ukayifata, haba hariho utuntu tw'udutoboro, hariho utwenge, ukareba n'utunocizi, ubundi ukaza ukayishyiraho. Ukayifungaho witonze, kubera ko yisizeho nabi ni hahandi ukoresha amatushi agakora ijya ku ruhande rumwe, agakora ijya ku rindi, ugasanga hari gukora ibyo wowe utateganyaga. Nurangiza mikorofone nayo uyishyiraho yabugenewe, aho yagenewe kwicara, hanyuma ugahanagure neza niba ari akanda wafungiyemo ugakuremo, ubundi ushyireho kava. Numara gushyiraho kava, ushoboye gushyiramo bateri, ukabanza ukayatsa, wamara kuyatsa ukareba ko ikiri kwaka neza, ureba ko ikiri kwaka neza, yamara kwaka gutyo ugakoresha amabuto ukareba ko agikora, ukareba ko buto zigikora zose, wasanga zikora ukagira ute, ugashyiramo simukadi, ugasubizamo amasimukadi, wamara gusubizamo amasimukadi, ugafungamo buro, ugasubizamo buro rwose, usubizamo buro kabisa, akazi kawe ugize ute, ukarangije, akazi kawe ukarangije, ugasubizamo za buro zose, ugafunga fone yawe neza witonze, witonze bucece mu gace, ufunga kuri pati y'amarezo, kuko ya marezo atari gukoraho neza, ni hahandi uzasanga fone yawe iri kubura amanetiwake. Ugafunga kabisa, ugafunga rwose. Wabibonye ko tutigeze twirirwa tuvuga ngo turashyiraho ngo militimetere, turajya mu bintu byinshi. Iyo ibintu wabikoze neza ubyizeye rwose, nta mpamvu yo kwirirwa ujya muri byinshi. Icyo uhita ukora ni uguhita ucomeka ukareba ko ibintu byawe biri kiriya. Ariko nanone iyo utabyizeye ibintu wakoze, ugomba gufata igipimo. Niyo mpamvu mba nakiyegereje nanjye nkagishyira hano ku ruhande, njyewe n'igipimo cyanjye gihora ku musego. Iyo umwanya wo gupima ugeze, mba nzi igihe ngifatira, hanyuma dushoboye kongera tugacomeka, tugatesitinga bwa nyuma, fayino tesiti, tugatesitinga bwa nyuma, tukareba, tugakonekitinga, disikonekiti andi konekiti, tukareba ko fone yacu irimo iracaginga, irimo irabona USB. Ibintu ni ruzungu. Rero so narabibabwiye ko ndaza nza rimwe na rimwe nkagaragara kuri kamera gutya, noneho ibyo nakoraga nyuma ngaragaza ibyo ndi gukora, nkaba nabikora ngaragara. Sinzi neza niba byose mwagiye mubibona, kubera ko nsa nkaho ndi kure ya kamera, ariko impamvu ntabitinze cyane ni uko hari ibiganiro nakoze cyangwa se hari video nakoze aribyo ngaragaza neza, biragaragara rwose. Mwajya muri video zindi zo hasi uramutse utabibonye neza ibyo nakoze, kubera ko nayo bikoze mbisobanura, byahita byoroha, kubera ko wajya he? Wajya muri video nahereyeho inyuma, noneho ukareba aho nabaga ndi kubikora ntari kugaragara. Ubwo ni ukuvuga ngo nabaga ngaragaza nyine task ndimo, nabaga ngaragaza task ndi gukora. Rero wagenda ukareba uramutse utabibonye neza, ariko ubaye wanabibonye neza, c'est clear. So niba uri mushya rero kuri Aritube Tech, icyo ngusaba ni ukunshyigikira ugakanda kuri subscribe, byanarimba ukankorera share ku nshuti zawe. Ubonye iyi video yawe yamufasha, ukabona yafasha undi n'undi n'undi, washaringa, ukayimusharinga, nawe akayisharinga inshuti ye, ahasigaye Aritube Tech tukaguma kuzamuka. Nzakomeza kubakorera video nyinshi zigiye zitandukanye. Aha ngaha tuba duhereye kuri video za zino phone ntoya, ariko turacyakomeje. Hano hari computer, hari nubwo ndaza nzana ama TV nabyo nkabikora. Mwabonye ko tunyuzaho na film, naho ugomba kujyaho rwose ukahitamo ikikunogeye, icyo ukunze akaba ari cyo ureba. Rwose niba warakoze subscribe kuri Aritube Tech, ndagushimiye cyane, uri uw'agaciro, kuko ni wowe utuma nguma kugira imbaraga zo kwicara imbere ya kamera gutya ngakora, kugira ngo tuzakomeze tugenda dutera imbere, tunatezanya imbere, kubera ko ibi nkoze ushoboye kubikora uri kubikorera umukiriya, akamenya icaginze bijyamo umuriro. Dore umuriro wari washizemo ko yari yarapfuye system charge. Hanyuma kuba uhari nicyo gituma nanjye nkora. Mudahari sinakora, mudahari sinakora. Rero byose nkora mbikesha kuba muhari, mbikesha kuba muhari. Rero ndabashimiye cyane, ndabashimiye cyane. Kandi nawe niba uri mushya kuri Aritube Tech, ndagusabye ukande kuri subscribe button kugira ngo muri video z'ubutaha kabisa tuzakomeze kubana neza. Tuzakomeze kubana neza, ibintu tubikora ruzungu. Ahasigaye nanjye nkomeze nshyiremo effort, kubera ko muhari. Mudahari sinakora, ariko kuba muhari ni mwe mutuma nkomeza gukora, ni mwe mutuma nkomeza gukora. Ndabashimiye cyane rero, ndabashimiye. Niba ugeze isaha tukiri kumva, ukagera kuri uyu munota rwose tukiri kumwe, ureba video, ureba ibyo ndi gukora, uri uw'agaciro cyane. Salute, see you. Tuzasubire muri video z'ubutaha. Kandi kugira ngo tuzakomeze kubana nuko ukora bya bindi byose. Wari kuri Aritube Tech, kandi icyo gukora urakizi, ni ugukanda subscribe, ukandika comment, ugakora na share, then na like, kugira ngo algorithme za YouTube zibashe kubona ko ibyo nkora bigirira abantu akamaro, ahasigaye nanjye mbe nakinjira mu muryango wa YouTube, mbe nakinjira mu bafatanyabikorwa ba YouTube, mbe nagaragara muri YouTube Partner Program, mbe umwe mu banyamuryango ba YouTube. Ubu ngubu turacyashaka amasaha, amasaha rwose arakenewe, kandi kugira amasaha aboneke ni wowe uzabimfashamo, ukora share ku nshuti zawe, ahasigaye bakareba ibiganiro byanjye ari benshi, ubundi amasaha akazamuka. See you.